Kigali nayiruhiyemo twageze nubwo tujya turara muri ruhurura batwambuye ncuruza gatara ibyo bintu narabikoze pe ukarara mu gatara nageze nubwo nifungira kuri executive wikavuga batwambuye ndabwasimburara ibihumbi 5 neza ibihumbi 5 bari batwambuye nazunguzaga gataro nyine gutya baratwambura. Hello guys, mumeze mute rero bakunzi ba Julia TV show ya uno munsi rero nabwo twagarutse turi kumwe na Tereza. Tubaza ati uno munsi noneho tugiye kumubaza kuki, tugiye kumubaza kubijyanye n'iki, noneho tumenye ngo ese wageze i Kigali gute, i Kigali uyibona gute, ubayeho ute, ukiyinjiramo byakugendekeye gute. Byose ni ibintu dushaka kumenya kano kanya. Ewana hari abantu batazi ngo ese uvuka muri Kigali, ese bimeze bite, dushaka nyine tubabwire. Watangira rero ukatubwira ukuntu wisanze muri Kigali, ese niho uvuka, yatubwira. Murakoze. Ngewe ukuntu naje muri Kigali, nahaje mbega mpazanywe n'ibibazo by'uko nari mfakaye nyine na mutoya, niyemeza kurera abana banjye, niyemeza yuko ntazabatererana ngo njye gushaka undi mugabo, niyemeza kubapfira ndabakorera abana banjye, ndabatunga ndabarera kugeza n'ubu. Uwo muhererezi afite abana 3 ari we wari muto muri bo, nabo ndi kubarira abo bana 3 na nyina nkamufasha kubera ko mbega umugabo waba adafite akanya. Ubu rero ngiye ukuntu naje muri Kigali Tereza, nahaje gutyo ndaza ndatangira ncuruza gataro, nzanye abana 5 hano muri Kigali. Maze gucuruza gataro naje kujya shaka inzu tubamo nyine ngakodesha, namara gukodesha tukabamo n'abana. Umwe akajya gusaba moto yo kurobesha bakayimuha, nawe akadufasha amaze kuba mukuru, ubwo akagenda akaroba akaverisa akanazana n'andi mafaranga dutunga. Ariko nanjye ngaca hasi nkajya kurangura Nyabugogo, nkaza ngacuruza kandi nkabunzana ka gataro, ngenda nkinguza ibipangu, ngenda mbaza aho bakeneye imbuto. Naje kugira no ku rwego rw'uko ngabanya kugenda mbunza agataro, njya ahantu nkajya notsa ibigori, ngateka ibishyimbo n'ibigori by'impungure nkabikaranga abantu bakarya, ngakora n'ubushera kuko nari nzi kwenga ubushera, nkagenda ncuruza mbega bitandukanye. Tugenda tubaho gutyo ariko tukabaho neza, ukabona nta kibazo, mbega nkagira agahinda ariko ngatunga abana banjye, ntihagire ujya kwiba, ntihagire ujya gusabiriza. Bimwe basabiriza nta mwana wanjye yigeze asabiriza. Kugeza n'ubu rero abana banjye mbafashe neza, barubatse bose, nta n'umwe utubatse. Ndumva rero ukuntu naje muri Kigali ntarahamereye nabi cyane, ariko nahuye n'umuruho mwinshi, mpura n'umuruho nyine ndihangana ndababara. Mana babyeyi ngwijya kurisha ihera ku rugo, ndagira ngo mbabwire ngo narahababariye. Twaje kugira nubwo mpura n'abatubuzi barantuburira, banyiba 90,000 nagiye kurangura, nzamuka nta kintu ufite. Naje kwibaza abana banjye ukuntu bari buburare, nibuka yuko nagiye mbitsa udufaranga dukeya ku rwego, nibuka yuko ndi no mu itsinda najya kuguzamo. Naje kugera aho twabaga nta faranga na rimwe mfite, ndagenda njya kubikuza ku rwego hariya Kicukiro, ndabikuza mbikuza 50,000 nari ngejejemo. Ubwo ngubwo narabifashe ndongera njya kurangura. Uracyasabira umwana umwe wari usigaye akazi muri Reyari hariya i Gahanga. Ubwo yaje gukomeza arakora nawe biragenda,
undi nawe akajya afasha kotsa ibigori, nkajya ndangura imirima y'ibigori nkotsa, mbega nkabitunganya nkabisiga n'ikirungo, ibigori bakabikunda, nkarangura imifuka 2 y'ibihumbi 60, nkabona ya mifuka 2 irashize. Abana banjye naje kuguma kubazamura gutyo, umwe abagiye ku rwego rwo kuba yakorera moto, aba arayibonye, mbega arayitsindira ya moto. yayitsindiye mu bijyanye n'iki? Ni perime, ni ugutsindira moto bya barayimuguriye, arayipatana, aba arayitsindiye. nibwo buryo yayitsindiyemo nyine. Noneho nkajya amufasha gutanga amafaranga, nkajya amufasha ya mafaranga yatangaga, niyo mpamvu yayigize vuba. Mu mwaka 1 n'igice yararangije kwishyura miliyoni 2 zirenga. Umufasha gake gake muhita muyishyura. Nkamufasha, ubwo ari uguhaha, ari ukuba tunarwaye dutanga na mituweli, ibigendanye na mituweli, mbega nta kibazo bagiraga kuri mituweli. Narazibatangiraga kandi bose bandiho ku cyiciro cyanjye, nkabavuza, nta muntu urwara ngo ndeke kumuvuza kuri mituweli kandi tumuvuriza igihe. Ubwo rero byatumaga n'abana bishima, bakagira imibereho myiza. Ubu nta mwana wanjye wajya kwiba, bose bafite perime. Aho bajya gusaba akazi, kandi ari jye nagiye nzibashakira, aho bajya gusaba akazi ntabwo bakabima, nta waburara, kandi azi umwuga nabwiye mbigisha. Wewe wamaze kubashakira ikizabatunga, ubu aka kanya abana bawe bameze neza cyane rwose. Ubu ngubu abana bawe ni 5 nk'uko wabavuze cyane. Ubu ufite abana 5, ewana ubu rwose hano 5 bose, ubu nabo bose n'abawe. Njye numvaga rwose ufite nk'abana nka 2 gutyo, uko nabonaga rwose ibintu byo kubyara hari utarigeze nabijyamo cyane. Ariko hari n'abavuga ngo sinabyaye, ngo ntago wabyaye. Njye mfite abana 5, mfite n'abuzukuru 8. Rwose ubu nanjye numvaga ufite 2. Mfite abana 5 nazanye muri Kigali, ndabatunga, babaho neza, nta wagiye kwiba, nta n'uwagiye gusabiriza kugeza n'ubu. Ubu bose n'ugize ikibazo ngenda nanjye nkora, nubwo nkennye, nubwo nkodesha, ariko tugerageza gufatikanya twembi, tugatwererekanya, wa mwana wanjye ntahure n'ikibazo kiremereye, twese turafashanya. Ibyo nibyo byiza cyane rwose, ntago wakifuza. Ndayizi Kigali nayiruhiyemo, twageze nubwo tujya turara muri ruhurura, batwambuye, ncuruza agataro. Ibyo bintu narabikoze pe. Ukarara mu gataro. Nageze nubwo nifungira kuri executive w'Ikabuga, batwambuye, ndabwo simburara 5,000. Neza. 5,000 bari batwambuye, nazunguzaga agataro nyine gutya, baratwambura. Gitifu w'Akagari wari urimo, nahise mufata mwizingiraho, ingaho ngenda undara ni wawe, ngo reka ngo ntabwo nakurarana urashaje. Ndamusetsa nyine mushekeje, nuko nawe angirira impuhwe z'uko namubwiraga ko mfite abana 5, angirira impuhwe nyine ayo mafaranga njye kubahahira icyo kurya. Neza. Ubwo wacuruje agataro imyaka ingahe? Imyaka 11. Agataro wagacuruje imyaka 11. Kandi kagutunze abana bawe bameze neza, ndumva ngo bamwe bagendaga bashakira amaperime, byose niho byaturukaga mwako gataro. Ubu ngubu ufite abahungu bangahe, abasore bangahe? Abahungu 4. Bose barashatse. Ni byiza cyane. Abakobwa bwo ni 2. N'umwe. Umukobwa n'umwe, abahungu 4. Ni sawa cyane rwose. Ubu rwose ngiye ntabwo numvaga ko ufite abana nk'abo bakuze bashatse. Hano wagaragara mu minsi igeze rwose, wagaragaraga nk'umuntu ukiri muto, nk'umuntu ufite abana 2, wenda bakurumo. Ni byiza cyane rwose. Ubwo ni nk'iki kintu ugera muri Kigali nyine wahaboneye cyiza,
waba warahaboneye icyiza byibuze bitandukanye n'aho wabaga mbere iwanyu? mba rero ngiye nkubwije ukuri, muri Kigali nahaboneye umuruho, uretse ko nagendaga nihambira nkihangana. None se ko mbere nari ndi kumwe n'umugabo, naratese mfite n'umukozi, ubu ngubu muri Kigali kuva nahagera uretse kujya kuryama mu nzu z'abandi, ngenda nkodesha bazinyirukanamo bagira gute, ngahura n'agahinda n'umuruho. Koko mama, ndagira ngo nkubwire ngo wa mwana we, umuruho ni mubi. Waranshajije, numva ko unshajije, mbura uwo ntakira, mbura n'uwo nganyira, byose bimpuriraho. Nari mfite agahinda gateye ubwoba, kandi ntishoboye, kandi ndi ikimuga, ntanishoboye. Ariko kugeza n'ubu Imana yagiye imfasha, ngakoresha ibintu byo gusenga no kwizera Imana, igenda bimwe binkuramo, ariko ntiyankuyemo ubumuga afite. Rwose narabwirukankanaga ngacuruza agataro nkumva nta kibazo. None rero kugeza n'ubu ndashima Imana yakomeje kumpa imbaraga, igakomeza kumfasha, nkaba narabashije kugenda nkora iyo mirimo yose, nkayireramo abo bana bagakura. Ndashima Imana pe. Ubu uri gushima Imana? Ndashima Imana kuko ikintu cya mbere cyose nakubwira nkakugira inama, nakubwira ngo ujye usenga, byose bizakunda. Byose birakunda kubera Imana. Iyo usenga ufite ukwizera biraza pe, nta kibibuza. Ubu ni ukuvuga ngo rwose ino Kigali abantu byarakugoye cyane, ntibyari byoroshye. Ubu ngubu ni nk'iki wagira inama abantu bashaka kuyizamo nta kintu bafite, bavuga ati niho tuje gushakishiriza gutya na gutya? Wabagiriye inama? Abantu bari mu ntara cyane rwose bumva ngo i Kigali ni ahantu ibintu bigenda neza cyane, wababwira iki kano kanya? Mana yanjye, wabura ubwenge yaza muri Kigali nta faranga afite. Wabura ubwenge yaza muri Kigali nta muntu afite wamufasha. Njye nta wamfashije, nirwanyeho, nkoresha n'umutima wanjye n'ubwenge, mbasha kurera abo bana. Byari bikomeye, abana 5 muri Kigali, uri umugore udafite ahantu ukura, udafite munsi y'urugo, udafite inyuma y'urugo, biba biremereye, biba bikomeye. Nanjye byaramvunnye, biranangura, ariko ubu nshima Imana yonyine kuko ikimpa izo mbaraga zo kubasha kuba n'ubu nyirukanka, mwikorera, simbure umwenda wo kwambara, simbure no kuba nabona igikoma cy'abana. Ni ukuri nshima Imana cyane. Abantu rwose bari mu ntara murabyumva, ati kuza i Kigali nta muntu ufite ugufasha, nta ufite wasanze, nta muntu ugusapotinga uhari. Ibyo bintu mubireke, mushaka amafaranga, mubanze mubona amafaranga, muzi Kigali rwose. Mufite amafaranga, mufite icyo guheraho kigaragara, nibwo ibintu byagenda neza. Siko bimeze buriya? Niko bimeze. Babanze bashaka amafaranga, ibyo bintu byabo babyihorere byo kuza kuvuga ngo tuje i Kigali ngo tuzagafata. Abajene bo baravuga ati ubu turaje ngo dukore indirimbo ngo ibintu bizagenda neza, ngo ibintu bigende neza, kandi nyamara kujya gukora indirimbo nziza biragusaba amafaranga. Kuyisohora ni amafaranga. Kuyisohora ni amafaranga, kuyishutinga ni amafaranga. Bisaba ngo ube ufite umuntu uri hafi yawe ushobora kuba yazagufasha, akagutera inkunga aho bukeye. Ariko utamufite waba uta igihe cyawe. Ni uguta igihe cyawe rwose cyane cyane. Nanjye ndabizi. Niko bimeze rero, bajye bamenya ubwenge, kuko n'abari i Kigali rwose ubu ngubu nabo ntabwo biba byoroshye. Iyo udafite amafaranga, udafite akazi, ntibiba byoroshye, dore ko i Kigali buri kimwe cyose ni ukwishyura, nta bintu by'ubuntu bihari, nta by'ubuntu ariko aho guhinga bari ingorane. Kigali ni amahanga. Nta bintu aho guhinga hahari, ntaki. Ujya ubabwira ariko ubabwenge i Kigali aho guhinga bimeze bite? I Kigali se ugire ngo ibintu byo guhinga
abantu baracyabiha agaciro neza. Imyaka ntabwo ikera neza, kereka umuntu wafatishije nko mu bintu bigendanye n'imbuto, ariko ibindi byose ntabwo bikera neza pe. Noneho ubu ngubu ndakeka twafungira aha ngaha, ikiganiro cyacu n'ubundi nakagaruka, ejo tuzakomeza tubahereza n'izindi nkuru za Tereza uko byagenze, tumugarure hano ngaha n'abatekera ibiryo biryoshye cyane nk'uko yabivuze mu kiganiro ko azi no guteka. Ntakagaruka rero, naho ubutaha. Sezera abantu bawe rero, babwira ati amahoro y'Imana abane namwe. Inshuti bavandimwe rero kandi inshuti zacu, turabasezera tubifuriza amahoro y'Imana, kandi mukomeze kudukurikira, mukomeze kubana natwe, kandi tubifuriza amahoro y'Imana. Bye bye.